iyo agusenye inzu uhagarara aho inzu yavuye ukabwira satani ngo nta nzu yubakwa mu yindi iyisenyutse ngo mpazamure indi upfusha ubukwe ukavuga ngo ni ukugira ngo nzashake urutuyu nguyu dutandukanye iki ni cyo kintu abarokore bajya bibeshyaho ndabizi ko tuzabona umwanya wo kubisobanura iyo akugushije ugaruka gusenya bimwe wavugaga niyo mpamvu mubona abantu basenya ubuhamya bwabo rero ijwi ry'umukanguzi Yesu ashimwe cyane inshuti z'umusaraba ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mugira amahoro y'Imana njya nkunda kubabaza nti iyo tubwiye ngo Yesu ashimwe mudusubiza mute Imana ibaho umugisha byaba byiza mubishyize muri comment kugira ngo amava mutima yanyu tuyabone kuboko kwiza k'umwami kubane namwe ndabizi aho muri hirya no hino muri mu bihe bitandukanye hari abo turi kuganira ari mu gitondo hari abo tuganirira ijambo ry'Imana ari nimugoroba hari n'abari mu ijoro mwese tubahaye ikaze ku bw'umwami wacu Yesu Kristo niba ari mu gitondo reka nkwibuke ko hazabaho igitondo cy'umuzuko kandi niba ari mu ijoro reka nkwibutse ko umucyo wacu ari Kristo Yesu niba wari uryamye reka nkubwire ngo ryamisha umubiri ari ku bugingo bubyuke ube maso tubane maso n'abera ariko kandi niba warubabaye reka nkubwire ngo ibihe bijya bihinduka mwanditsi yaravuze ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo impundo zikavuga hari ikintu kijya kinezeza kuri iryo jambo nuko nta kindi uyu muntu yarayakora uretse kurira gusa ariko mu gitondo abyutse ahura n'igihe cy'impundu z'Uwiteka mu yandi magambo hari ibihe bigomba kugutungura kuko Imana yabigennye ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo ari uko bihora mwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo ntabwo ariko bizahora yego siko bizahora kuba mutegereza bose nubwo ariko biri ariko siko bizahora reka rero mbahe ikaze abakurikiye impemburo abakurikiye ijwi ry'umukanguzi reka mbahe ikaze aho muri hirya no hino ndumva nuzuye ibyishimo byinshi ndumva nababwira ngo yambi duhoberane guhoberana kwera kandi imitima yacu ihurize kukwizera kugira ngo tuzahurire ku munsi wo kuza k'umwami wacu Yesu Kristo Imana ibahe umugisha rero dushimiye wakoze subscribe kugira ngo uko dushyizeho ijambo ry'Imana ibiganiro bitandukanye ku ijwi ry'umukanguzi tugeraho n'ibindi ku mpemburo hariho n'ibindi icyo twitabaza nawe hari namenya nibi nacyo turuzagitegura ko muri baza nawe hari ibyo tuba twumva bitabajijwe ariko tukumva hari ibindi twababwira tuzashyiraho namenya nibi kugira ngo tumenye amateka ari nyuma y'imyandikire ya Bibiliya Imana ibahe umugisha rero dushimiye mwene data Chris uri gutunganya amashusho ku ijwi ry'umukanguzi ndetse na Holly turi kumwe ku mpemburo Imana ibahe umugisha aba nabaziritsi abantu bazi ikinyarwanda nyacyo abaziritsi burya umutobe ntabwo uryoshywa nibyo wenzwemo ahubwo amaboko y'abaziritsi nayo aryoshya umutobe Imana ibahe umugisha rero ko hari uruhare bagira muri uku gutungana k'ubutumwa bwiza kandi bijya bigera ku mitima yabo kugira ngo ku munsi w'impanda bizabarokore be gukorera abandi bataza kumera nka bamwe bateka bishwe n'inzara tubibatuyeho mu izina rya Kristo reka dufatikanye dusenge niba huri utiteguye wakitegura kugira ngo dusenga n'Imana ariko kandi niba hari na mwene so wumva ko ari byiza ko yumva iri jambo ry'Imana wamusangiza iri jambo ry'Imana wamusheyaringa akaryumva ntacyo bitwaye njya nkunda kubibabwira iyo wagaburiye umuntu ibyo kurya by'umubiri aragushimira kandi koko nibyo ubumuhaye no gusangira n'umuco wabizera iyo umuhaye amafaranga nibyo umukemuriye byinshi ariko utekereze niba ibyo bikorera umubiri akagira kunyurwa kandi nawe bikakunezeza gukorera ubugingo kamu ijambo ry'Imana wumve ubugeze ahangana iki Imana ibahe umugisha narimba sabye ngo mwitegure dufatikanye gusenga Mana dato twese turi mu ijuru Imana se umwami wacu Yesu Kristo Imana nyirurukundo nyirubwami budashira Imana ifite byose mu kiganza cyayo harimo n'ubutware Imana idufiteho ubushobozi turagushimiye Uyu ni umwanya tugiye kwaturirana impamvu z'ibyiringiro byacu kugira ngo imitima y'abizera tuyiramire ni ku ijambo ryawe ryatubwiye kugira ngo hatagira uwo muri twebwe wagwa agaheranwa n'ababisha ndagusabye kugira ngo uwari utentebutse abitewe n'ibihe
umubyukisha imbaraga zawe kuko zabayeho mbere y'ibihe. Wari utewe n'abanzi umutabare kuko wabikoreye na Yehoshafati, kandi wari ugoswe impande n'impande. Tumwibukije igicu cy'abahamya benshi batugose, wari uri mu bigeragezo bitandukanye. Tumwibukije ko na Yobu wabanye nawe, wari ugeze imbere akabura inzira. Tumwibukije ukuboko kwaciye inzira ku nyanja itukura, w'umuriro wari wakiye. Tumwibukije kwa Shadraka, Meshake na Bedenego, wari utawe mu rwobo rw'intare. Tumwibukije Daniyeli, aho wagiye ugaragara nturananirwa. Asanta Yesu. Aho wagaragaye nturananirwa, ntabwo urasaza. Uri Imana izura n'abapfuye, uri Imana yambika umuntu inkindi aho yari yambariye incocero. Uri Imana duhamagaye, Uwiteka gitare cy'amahanga. Ikine ibyishimo byinshi bitavugwa nuko ari wowe waduhisemo, ntabwo ari twe twagutoranyije, ahubwo ni wowe wadutoranyije. None umuhamagaro wawe ni uwo kwishimira umubyibuho, ubugingo bwacu ukabona uburyo bwagukira muri Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ineza y'Uwiteka, ineza y'Uwiteka niganze isagambe mu mitima yacu, ubugingo bwongere buzuke. Warunaniwe turamubyukije, turamubyukije mwami. Hari amakuru umuntu yumva amuvugwaho, amubwirwa, akamuca intege. Hari ibiba ku muntu nabyo bikamucogoza, ari inzira umuntu anyuramo nayo ikamusigaza inyuma. Ariko twibutse ko Uwiteka uri hejuru abirusha amaboko. Salomo yarabyanditse aravuga ngo nta bwenge cyangwa inama cyangwa ubuhanga byabasha kurwanya Uwiteka. Kandi urongera Bibiliya, ijambo ryawe, impumeko yawe iravuga ngo niba ari we wadutsindishirije, ninde uzaturega kandi ni wo uzaduciraho iteka? Se ntibikabeho, tuje imbere yawe mwami. Tubihisemo aho kuguhunga tuguhungiyeho, tubihisemo. Uwari wandujwe n'imirimo ye, amaraso ya Kristo n'imirimo y'Imana nibyongere bimweze, ibishura byacu byongere bike, wongere utweze, utuboneze. Haleluya, haleluya, utuboneze, tube duceye, twihagararaho turi mu ruhame. Ariko twebwe bo mu ibanga turizi, turasabye bimwe abantu batamenye nabyo bitweze, na bimwe bazi ubitweze, kugira ngo twe kuba ubwandu, twe kwanduza imitima y'abantu, twe kwanduza imitima y'abandi. Ndagusabye kugira ngo imbabazi zawe zidutwikire, umwuka wawe wera abe kuri twebwe. Uyu mwanya ukuboko gukiza indwara kumwe kwakijije umurwayi ku kidendezi Betesida, kwa kuboko kwazuye wapfuye kumwe kwahagurukije ikirema ku muryango w'urusengero rwa Ryiza. Turagusabye kugira ngo uko kuboko gukore natwe tukubone. Ndagushimiye. Hari amateka ngira ngo ubuze aba bantu kuvuga ibyo bumvanya abandi, ahubwo nawe ubaremere ibyo bavuga bakubonyeho bibonaho mu buzima bwawe. Hari ibitangaza twabonanye abantu kandi koko byari byakozwe nawe, ariko ntabwo waduciye ngo unanirwe kubikorana natwe. Hari abantu twabonye ububakira amazu, ibyo natwe turabigusabye. Hari abo twabonye bahama modokari, ibyo natwe turabigusabye. Hari abo wahaye nationalite, natwe turabigusabye. Hari abo waburaniye imanza kandi urazitsinda barenganaga, ibyo tubisabiye buri muntu wese ufite urubanza burana naro mwami. Hari aho witamuruye uragaragara, ibyo byose bitugirirweho. Wunamura abari bunamishijwe n'imitwaro mwami. Abantu bakize ingoyi z'uburetwa bwa Satani mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Yesu, urakoze kubw'ubuntu bwawe none n'iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha. Reka nongere mbahe ikaze kandi mbabwire ngo ijambo ry'Imana ntirisaza. Paulo yabibwiye Abafilipi, arababwira ngo ntabwo ndarambirwa no kubandikira ibyo nabandikiye bwa mbere. Rero ndumva nshaka ko dufatikanya gusoma ibyanditswe byera mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ry'aba Efeso. Ni bice byombi, igice cya kane n'igice cya gatanu, ariko insanganyamatsiko iri mu gice cya gatanu. Ndabinginze kubw'umwami wacu Yesu Kristo, mukunde ijambo ry'Imana cyane kuko riri kugenda rigera mu marembera, hanyuma mukunde no kwandika mu majenda yanyu kuko Bible zamaze gukomwa mu nkokora ku buryo kuzibona bizajya bibagora cyane.
hanyuma n'abafite ziri soft bible izimutunga mu matelefone mu mamashine yanyu ndabibutsa kugura nizo mu mpapuro kuko izo mu matelefone ntabwo zashyiriweho kugira ngo dusome ijambo ry'Imana oya zashyiriweho kugira ngo twe tuzirangariyeho twe gutunga izingizi igihe izi zizacika izizo kuzikuraho ni ibintu byoroshye cyane wenda hari iryo nibanga umwuka ashatse kubahishurira ni byiza ngo nibura umukristo utunga ijambo ry'Imana mu mutima ariko kandi no mu nyandiko kugira ngo umunsi uzaba wacogoye ku mutima w'umuntu gihagarara urananirwa ariko igihe uzaba wacogoye ubufite ijambo riguhumuriza hanyuma watunga agenda ibyo wumvishe twigisha mu gihe wabonye umwanya ukurikije ijambo ry'Imana ufite umwanya ukabyandika nawe ugasubira mu byanditswe byera ugasoma kandi reka mbabwire uburyo bwiza bwo gusoma Bibiliya ntabwo ari ugusoma ushaka ibinyuze umutima ni ugusoma ushaka kumenya icyo Imana yari igambiriye ivugana natwe mu nyandiko zera Imana ibahe umugisha rero n'urwandiko rwandikiwe aba Efeso ni igice cyaho cya kane ndahera ku murongo wa 17 ariko turaza gusimbuka dusome no mu gice cya gatanu umurongo waho wa 19 reka dusome 4:17 aba Efeso haravuze ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo 18 ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo aha hantu harakitso ariko ndagira ngo wowe uhashyire capoe d'interrogation cyangwa full stop ntabwo ari ukongera muri bibiliya ndaza kwisegura kuri buri muntu ahubwo ni ukugira ngo rize gutinda mu mitekerereze yacu ku murongo wa 18 ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo noneho aho narimbabwiye mushyira full stop kugira ngo tuze kumera nk'abatangiye bonde bushya haravuze ngo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana ndasubiramo nicyo gituma mvuga ibi nkabihamenya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana 19 kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi gukora iby'isoni nke byose bifatanyije no kwifuza ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo Imana ishimwe ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Yesu bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanwa n'ukuri nk'uko Imana yabishatse 25 nuko mwiyambura ibinyoma umuntu wese avugane ukuri na mugenzi we kuko turi ingingo za bagenzi bacu 26 se nk'uhiki ari bariho tuza kwitsa haravuze ngo nimurakara ntimugakore icyaha izuba ntirikarenge mukirakaye kandi ntimubererekere Satani Imana ibahe umugisha 5:19 ariho mfite insanganyamatsiko haravuze ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu mujye mushima Imana Data wa twese kubwa ibintu byose mushimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo
Amen. Mwakire neza iri jambo ku bwa Kristo Yesu. Ndaza kwitiza gatoya ku mateka y'aba Efeso, noneho nawe ndagutuma kuyahuza n'ubuzima bwawe. Nituza kubikora kwa muri liturujiya ngo twasomye tujye gupronosora tugire gute, turaba tumeze nk'abari gusiga ubwenge n'ubugingo bwa bamwe, ahubwo ndagira ngo tubitware muri iyi njyana umwuka wera duhaye, kuko ntidufite liturujiya, dufite umwuka nk'umuyobozi. Abana ba Efeso. Efeso ni ijambo bavuga Efesiyani. Efesiyani ni nko kuvuga umwiza muri fesi, murumva mu ijambo fesi y'uburanga. Noneho kuvuga abeza Efeso birasobanura ngo ni abanyagikundiro, ni abantu bakunditse beza bafite ingeso nziza, ariko kandi imirimo yabo ibasiga uburanga bwiza. Itorero ryo muri Efeso ni ryo torero rishushanywa n'irya mbere mu matorero arindwi yo muri Aziya, bitewe n'uko ari ryo ryari rifite umurimo mwiza w'umucyo uri direct waturukaga kuri Kristo Yesu. Kuko Efeso, nababwiye muze kunyihanganira, twitize hirya no hino, nawe umfashe kugendera ku buzima bwawe. Nituvuga ba Efeso wowe uriburamo, ariko nidufata ubuzima bw'aba Efeso tukabwimura, aha Efeso hakajya wowe, aha Efeso hakajya Aniseti, turaza gusangira ijambo ry'Imana ubugingo bwacu buhembuke. Nababwiye ngo isanganyamatsiko nyifite ku murongo wa 19 mu gice cya 5 mubwirane Zaburi. Imana ishimwe, muhumurizanye imitima. Ndumva afite ihumure ryinshi nkuzaniye kandi riturutse mu biganza by'Imana. Imana ishimwe. Efeso wari umudugudu mwiza ucometse ku nzira eshatu. Uva kuri Aziya wageraga muri Efeso. Uturutse inyanja z'Ubuhinde uzamuka za Mediterane wageraga Efeso. Abaturutse Burayi bageraga Efeso. Efeso wari umujyi mutoya ariko w'ubucuruzi, ukabamo ibigirwamana byinshi, bitewe n'uko abacuruzi nibo bantu basupplyinze, nibo bantu bakwirakwije ibigirwamana mu isi, ariko kandi ni nabo bakwirakwije ururimi, izindi mituvuga za communication, nibo bazikwirakwije, ariko kandi n'amaproduit, imbuto, ibicuruzwa, n'abacuruzi babikoze. None bagize uruhare rukomeye mu kwaguka k'ubuyobe buturutse mu gusenga ibigirwamana. Kuko buri muntu aho yavaga yabaga afite Imana y'amashaba cyangwa se y'amashanse imutera kunguka, none yagera mu mujyi ashaka kubamo agashyiramo ikigirwamana cye, yakunguka kuruta abandi, akababonye bamwe bose aranguza. Hari igihe bayobokaga Imana ye bavuga ngo niwe wahiriwe n'Imana ye n'imirimo yayo. Efeso rero igira ibigirwamana byinshi, kuko wari umudugudu w'ubucuruzi, ukaba umujyi muto wari mwiza mu buranga, ariko kandi ugira n'abakristo benshi. Kuko muri Efeso Yohana uyu wanditse ubutumwa bwiza yahabaye igihe kinini, anabandikira urwandiko rwa mbere, urwa kabiri n'urwa gatatu. Hanyuma Pawulo nawe yabaye igihe kinini, abaye imyaka itatu agenda asura urugo ku rundi. Iyi ni method, yindi ni metode, ni uburyo bundi, ni indi option yo kubwiriza ubutumwa bwiza ku buryo bwo guca impaka mu bantu. Ni ubutumwa bwiza cyane kubwiriza umuntu ku giti cye, ubu mwimye kugendera mu mpaka z'ibitekerezo by'abandi bari kumwe. Nicyo cyatumye Pawulo arwaniye intambara yo kubanza kubareka ntibahurire hamwe, agasura umwe kuri umwe, bamaze kuba konvenke baza bunganira Pawulo mu magambo yagiye avuga. Yasize uwitwa Timote muri Efeso, Timote ayobora amateraniro muri Efeso. Si we wenyine, habayeyo abigisha benshi. Itorero ryo muri Efeso rirakura, rigira umwuka wera, babaho mu buzima bw'umwuka, baryoherwa n'ibihe by'umwuka, ariko baza kugira ka esheke, bagendera mu kigare. Ndagira ngo munyumve,
bagira esheke bagendera mu kigare muri murare yababahanurira n'abababwira iby'Imana izakora ariko noneho batakaza ubwenge bw'umwuka bagira ubwenge bwabo ariko babusobanuza ibyanditswe Uwiteka arinda ubwenge bwawe kwisobanurira ubw'Imana budahari Imana ibaha umugisha Imana ikurinde kwiha kumenya ushingiye ku byo wize udashingiye ku by'ubwirijwe n'umwuka wera aba Efeso batakaje ubwenge bw'umwuka basigarana ubwenge bwo mu ishuri basigarana knowledge ubumenyi batakaza ubwenge kamere bahabwa n'umwuka wera ndagira ngo mabwire ko ishusho y'umwuka mu muntu igaragarira mu bintu bitandukanye first of all mu bwenge kuko mbere yuko umwuka yera imbuto abanza kuguha ubwenge kuko ubwenge nibwo bufumbira bukavomerera imbuto z'umwuka umwuka aguha ubwenge kuko ubu bwenge nibwo buturukaho umwifato imana ibaho umugisha ubu bwenge buragutransforma ntibukwemerera kugendera ku bitekerezo by'abandi kuko ubwenge bw'umwuka ni capacity y'umwuka n'urugero rw'umwuka haleluya ubwenge bw'umwuka ni inama z'Imana ntabwo bukwemerera kwiyobora ntabwo bukwemerera gukoresha umubare ugenda mu nzira y'agakiza no bukwemerera gukoresha juste ubuzima n'imibereho yawe biragenda bikaba communion n'Imana ubuzima bukomatana utekereza ibiri mu migambi y'Imana utekereza icyo Imana ikwiriye gukora ubwenge bw'Imana niho Imana ibika intwaro yo kunesha mu gihe k'ibigeragezo ndabigeraho munyihanganire ndaza kubigeraho ntabwo umuntu arwanisha imbaraga zingana n'izo afite adafite ubwenge bw'umwuka kuko murabizi sinzi niba ntagiye gutandukira njya mu mubiri ariko reka twifashishe uru rugero hari igihe umuntu arwanisha imbaraga ariko ukabona ko adafite ubwenge icyitwa technique rero ni ubwenge niyo utagira imbaraga mu yandi magambo intambara turwana nazo mu isi ya satani zirakomeye tudafite umwami Yesu zaduhitana niko bibiri yivuga n'umuririmbyi niko avuga ariko iyo dufite ubwenge bw'umwuka Yesu yavuze ngo iki yaravuze ngo dore mbasize muri inama hagati y'amasega mugende mufite ubwenge sibyo ubu bwenge bw'umwuka nibwo butuma tuba mu isi y'ababi tukaguma kuba beza nibwo butuma twambara umubiri ntidukore iby'umubiri udusaba nibwo butuma dutura muri kamere ariko ntituyemerere gukora kuko ubu bwenge bw'umwuka nibwo bunetraliza imirimo ya kamere nibwo bunetraliza imirimo ya kamere icyo twita inaringe ubwenge bw'umwuka aba Efeso barabutakaza subira inyuma wongera usura amateka yawe burese va kuba Efeso wumvisha icyo batakaje tugiye tudetaye imirimo y'ubwenge bo basigarana ubumenyi bwabo ubu bumenyi rero bwemesha aba Efeso ko Kristo ubumenyi n'ubwenge biraturanye ariko ntibiva indimwe ubumenyi buturuka ku mitekerereza y'umuntu bukayoboka uwabuhaye umwanya ngo abumenye ariko ubwenge bw'Imana buturuka mu bushobozi bw'Imana hanyuma bugatura mu muntu wize Imana akanayemera murumva itandukaniro ryabyo noneho urabifata ukabyegeranya byose ugiye gukora research usakinga ubumenyi n'ubwenge abantu benshi barabyitiranya noneho iyo babyitiranya banabikoresha mu mwanya umwe kuko iyo witiranya umuntu n'undi umuhamagara izina rya wa wundi umwitirira no kuba abantu bitiranya ubumenyi n'ubwenge bituma bakoresha ubumenyi mu mwanya w'ubwenge bagatakaza ubwenge mu bumenyi noneho n'ubumenyi bugatakarira mu bwenge iki nicyo kintu abarokore bajya bibeshyaho ndabizi ko tuzabona umwanya wo kubisobanura ibintu byose tukabitwara mu mwuka kandi byose bitajyayo kuko mu mwuka hajya umwana w'ubugingo hakanajya ikintu cy'ubugingo ntabwo mu mwuka ntabwo hajya byose ndagira ngo mbabwire ko ningo zitubakwa mu mwuka gusa n'ubwenge burakenerwa noneho n'ubumenyi nabwo bukaza ariko habanje iki ubwenge bw'Imana
Oh, ndumva nezerewe nshuti z'umusaraba nabasabye iki kiganiro gishayaringa abandi. None kuko bamaze kwitiranya ubwenge n'ubumenyi byatumye ubwenge ubumenyi bwabo butwikira ubwenge bw'Imana muri bo batakaza uruhande rwo kunesha ibyaha babitewe n'ubwenge bw'Imana kuko butari buhari. Basigarana uruhande rwo guhamya Yesu ibi byose mwumvise byo kuvuga ngo Yesu ni umwami. Voilà, nibyo ni umwami. Basigara bavuga ngo turamwizera, nibyo baramwemera, ariko ntibafite imbaraga zigaragaza ko bizera. Mu yandi magambo, nubwo bizera ariko kwizera ko muri bo ntigutsinda ibyaha, ahubwo bahita baza batwikira kuri ya mirimo yabo. Baravuga ngo Yesu yari umwuka, none twe turaba umubiri, ngo kwizera ni mu mwuka, mu mubiri ntibikora. Basigarana Imana yo mu mwuka ariko itaza kugaragaza imbuto mu mubiri. Kubera iki? Bafite ubumenyi ku Mana ariko ntibafite ubwenge. Nababwiye ngo ubwenge nibwo bubyara, ariko ubumenyi ntibubyara. Ubumenyi budafite ubumuntu bworeka imbaga, icyo turakizi. Ariko kandi n'ubwenge butari mu mwuka w'Imana, ubwo nibwo bucura inkota zo kurimbura nyiri inkota. N'aba Efeso baguye muri esheke nk'iy'uyu munsi. Uyu munsi tugwije abakizwa abakristo benshi bafite abashumba babasengera, kandi aba bantu mumbabarire impamvu ntanzura urugero, bubaha aba bashumba kuruta uko bubaha Kristo. Bari imbere y'abashumba baritwararika, ariko baba bari aho abashumba batari. Ewewe bagakora amahano. Dufite abantu bafite ubumenyi budaturanye, butabana n'umwuka w'Imana n'ubwenge bw'Imana. Ubu bumenyi bari kubukoresha bahakana imbaraga za Kristo, kandi bo bari mu izina rya Yesu. Imana ifashe iki kintu cyumvikane nk'uko umwuka w'Imana yakimpa. Efeso nababwiye ngo ni abanyagikundiro, basanzwe ari beza. Ntabwo iri jambo ari iry'abatizera, ni abakizwa, ni abakirisito, ni abantu bariye igaburo ryera, ni abantu babanye na Pawulo imyaka itatu urugo ku rundi, ni abantu basomye inzandiko za Yohana, ni abantu babonye Yohana maso ku maso. Muri Efeso habaga amaswimming pool, habaga amapisine menshi. Ba Petero bogeragamo, abize histoire of apostle, sinzi uburyo mubyita mu Kigiriki ho bavuga amateka y'intumwa. Ndi kwanga kuza kubivangavanga, ndanga kwinjira muri ibyo bitabo bindi kugira ngo nta devia. Ariko abize amateka y'intumwa ba Yohana na Petero bogeraga hano mbere y'uko babambwa bajyaga mu myidagaduro muri Efeso, niyo hantu basohokeraga. Ariko kandi si nabo bonyine, habaga imikino itandukanye. Murabizi ko na Timote yakundaga gukina siganwa yirukanka, akajya mu masiganwa igihe cy'amateraniro, abakecuru n'abasaza bakamwijundika tireka ibi bivemo, akandikira Pawulo ngo ba bakecuru n'abasaza baransuzugura uti bahugure nka so, bakecuru bahugure nk'abanyogokuru, nk'abanyoko. Niyo mpamvu yamwandikiye amwibutsa ibyo kwizera n'umwuka w'Imana wari muri nyina na nyirakuru ba Loyisiya n'abandi. Si ibyo nshaka kuvuga, na ba Prisila, si ibyo nshaka kuvuga. Amwandikira amuhugura, ariko aza kumenya ko yirirwa muri siporo. Aramubwira ngo kwitoza k'umubiri bigira umumaro muri bike, nibyo birahari nabyo ngo, ariko kwitoza kubaha Imana bifite inyungu muri byinshi, kuko bifite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza. Nabwo Efeso yari Efeso, harahanyagikundiro. Mbese reka dusure urugo rwawe. Icyo ushobora kuba wangabo ni impinduka z'ibihe zikuzira, ariko ntabwo urwo rugo rwari rubi pe. Ni Efeso kabisa, ntabwo rwari rubi uretse impinduka z'ibihe. Rekaho tuharenge. Efeso imaze guterwa n'ubumenyi budafite ubwenge bw'umwuka, itakaza Kristo w'ubuzima, isigarana Kristo w'inyandiko. Iyo wataye Yesu w'ubuzima ugasigarana Yesu wo mu byanditswe. Ese ubu mwanyumvishe nshuti z'umusaraba, hari abantu babitse amagambo menshi mu mutima
yanditse bayabika nk'inyandiko bibukaho yanditse ariko ntibabitse impinduka zizanwa n'iryo jambo bamenye gutunga amagambo ataguhindura n'inyandiko ziri muri bo ibyo si bibi kuko igihe yaguhinduye uzajya wibukaho yanditse ariko ndagusabye shaka impinduka kuruta ibyanditswe haleluya kuko ababanditsi babyanditse badafite ibindi bari kwandikuriraho ufite Kristo w'ubuzima izi bibiliya bari guca izi bibiliya bari kurwana barwanya zizacika usigarana ubuzima bwa Yesu buzakomeza kubyara ubuzima muri wowe amen izi ziri soft bible bazazi kansoringa dusigarana ubuzima bwa Kristo muri twebwe buzakomeza kubyara kuko Yesu ni isoko Yesu ni iriba niba mena yufite mu majerekani ayo mu bugingo yagumane kuko ubuzima bw'abizera bibiri iravuga ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba idudubiza ituruka mu nda haba ntabwo turakama no bazaca inyandiko ariko impinduka z'ubuzima twakuye mu byanditswe bizera we are fear not brother bene data ntabwo badufite bwo gutakaza ibyo kwagira ubwoba dutakaje Kristo ri muri twebwe rero imura Yesu umukure mu kirere cy'umwuka abe mu mpinduka z'ubuzima bwawe kuko Yesu arenze kuba umwuka arumvikana mu matwi y'abamwizera akorwaho kuba mwiringiye aragaragara imirimo ye turayibona Kristo avugana natwe agendana natwe ni impinduka zigaragara wimutunga nka Yesu wiyobera hoya mukurure mu viva ubwo buzima bwa Kristo reka mabwire ngo bon appétit enjoy ryoherwa n'ubugingo buva muri Yesu buri mubize oh haleluya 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 imana ishimwe ryoherwa n'ubwo buzima buva muri Kristo Yesu iyo rero watakaje Kristo w'impinduka ugasigara n'uw'ibyanditswe satana ahita gutuma abahanuzi bareba mu kirere kimwe ndabivugaho byombi bibirere bitatu ahita gutuma immediately ugitakaza Kristo w'impinduka ubwenge bukuramira ntibuhari imbaraga zigufata ntizihari umwuka ukuyobora ntuhari usigara warafasha imana nk'izajya ifinansa ibibazo byawe gusa mana uzampa inzu utunga iyo mana yonyine mana uzampa imodoka niyo mana yonyine mana uzanyishyurira amashuri niyo gusa urisa w'imfubyi niyo gusa ariko imana izaguhamagara ikakwishyira ngo uzamuke mu rurembo rw'abakiranutsi urayibagirwa ukajya wibuka imana y'amasezerano yo mu isi ariko ayubugingo ukayabura iyo watakaje iyo njyana uba wavuye mu buryo bw'imana satana araguhugura akuzanira rero iki wowe ubwawe ni wowe azerereza ntabwo azerereza aba bahanuzi icyitonderwa arakuzerereza ariko akakwemerera guhura n'abahanuzi b'Imana sinzi niba muri hano ngo munyikirize amen satana arakuzerereza akaguhuza n'abahanuzi b'Imana ariko nabo bafite capacity intellectuelle mu buryo bu spiritualoma ingana n'ibihe barimo munyumve neza ntabwo bavangiwe najya kwerekwa arakubwira ngo hari impapuro wanditse imana irazisubije kandi koko warazanditse pe ariko ugategereza ko zisubizwa ukabibura kubera iki arakubwira ngo uturanye n'umurozi mu mwuka yamubonye nibyo pe nawe wareba ugasanga muraturanye arakubwira ngo ufite abanzi benshi wareba ugasangura abafite asigariye kuri bwe ya mitekerereze ye idafite ubwenge bw'umwuka yewe rimwe na rimwe ni na ngeso nziza yirinze ibyaha ariko yirinda gushaka ubwenge bw'Imana yirinda gusenga asabana n'Imana ahubwo asenga yisaba yanze gusenga ari mu kuri no mu mwuka mu nyumve aha hantu havuba uyobe isifite na ushobora kuba wizera bw'abantu bababwira ngo ntiwatakaza ubugingo ngo warizeye Kristo ndasubiramo ndongera amasome Imana ishimwe nta uri kundeba ngo arambwira ngo iminota ngo igihe Imana ishimwe iduhaye aho twisanzurira
tera gatebe tuganire ijambo ry'Uwiteka. Aba Efeso igice cya kane umurongo wa 18. Ubwenge bwabo buri mu mwijima. Nta bwenge bugihari. Kabiri. Kandi ubujiji buri muri bo. Kujijwa nta muswa n'umwe ujye ubinjije. Ikimuzagiperereze injiji n'injiji, injiji n'umuntu w'injijuke, ahubwo ukora ikintu mu mwanya utari uwacyo. Sicyo bita kujijwa, ni ugukora ikintu mu gihe kitari icyacyo, ariko wagikoze unagikora uko cyari gukora, ariko ukora imbusane z'ibihe. Nta njiji y'umuswa ibaho rero. Ubujiji buri muri bo. Buri muri bwa bwenge, buri muri bwa bumenyi, buri muri ya magambo, buri muri ya myitwarire, buri muri ya myambare, ubujiji buri muri bo n'umwijima. Kubera icyo umwijima, nuko batakigira ubwenge bwa Kristo ngo bubamurikire nk'umucyo w'Imana. Nkwifurije ubwenge bw'umwuka, nkwifurije ubwenge bw'Imana. Imana iguha ubwenge bwayo. Amen. Hanyuma ngo buri muri bo kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanyijwe n'ubugingo buva ku Mana. Iri jambo muryumve, byabatandukanyije. Mu yandi magambo, bwari buhari bomatanye nabwo, nta gutandukanya n'icyo tumatanye nacyo, ariko batandukana n'ubugingo buturuka ku Mana. Aba bantu ni bande? None se dukomeze dusome mwumva ibyo bavugaga. Ndabisubiramo, ndabizi ko hari abantu batabyitayeho mbere tukiri kubisoma. Bwabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. 19. Kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. 20. Ariko mwebweho nimwizeye Kristo mutyo. Peli moria donas. Imana ishimwe. Yesu wa muri mwe suko ababwira. Ntabwo akwemerera kujya gusambana ngo yarabirangije. Ntabwo akwemerera gutukana ngo yarabirangije. No, ntabwo ariko Kristo wo muri twa tubwira. Atwemerera kubitsinda, kuko ibyo yarangije, yarangije no kuduha imbaraga zitsinda ibyaha. Ibyo yarangije, yarangije no kuduha imbaraga zigenda hejuru y'imitego y'abanzi. Ibyo yarabirangije. Oh, ndanezerewe we. Haleluya, haleluya. Yarabirangije. Ndacyasoma Bibiliya, ariko ndaryohewe bene data we. Ndafashijwe we. Wanyikiriza ukavuga haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ariko mwebwe ntimwizeye Kristo mutyo. Niba mwaramwumvise, mukigishirizwa muri we. Ibihura n'ukuri ko muri Yesu. Bibabwiriza 22. Bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera. Ndagira ngo munyumve. Ko mukwiriye kwambura umuntu wa kera, uheneberezwa no kwifuza gushukana. Urumva inyigisho bafite? Bigishaga abantu ngo ni mwiyambure, kandi niko n'Imana ibivuga, umuntu wanyu wa kera. Noneho uwa none anywa inzoga. Izo nizo nyigisho abize teoloji mu cyiciro ariko cyo hejuru, ntabwo ari muretedi cyangwa ibeki cyangwa ntuze, sorry kandi kuvuga ayo mazina, ntabwo babyita genosistizime. Ku muntu ubizi ni inyigisho z'abaginusu. Ariko kandi hari izi nyigisho, hari abazita iz'abaseretusi cyangwa abanikora, zaturutse ku mugabo witwa Nikora. Muzazisanga mu byahishure Yohana. Bibiliya yarabivuze, n'ubundi ni kubwira ijambo ry'Imana ribwira ba Efeso ngo mwanze inyigisho z'abanikora, ngo nabiyita Abayuda atari bo, ni bene abo. Kabiri rero, 22. Bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera, ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera, uheneberezwa no kwifuza gushukana. 23. Mugahinduka bashya mu mwuka
w'ubwenge bwanyu mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu apana ubwenge bw'Imana. Ibi byanditswe byera ndabikunda birasobanura neza ko ubwenge bwawe butandukanye n'ubw'Imana. Noneho 25 haravuze ngo nuko mwiyambura ibinyoma. Umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Munyemerere subikiraho. Ubwenge bwawe nibyo pe urabufite kuko Imana yarabuguhaye uriga yewe warasomye ntabwo woroshye. Respect ariko bushyire hasi tubanze tuganire n'ubwo umwuka. Reka ngaruke noneho kugira ngo bya birere bitatu nze kubibabwira ntago nabyibagiwe muhumure. Aba Roma buzura umwuka wera cyari cyagiye Petero abwiriza hagakizwa abantu 3,000 bakijijwe batumvisha ijambo ry'Imana. Munyumve muti bakizwa bate batumvisha ijambo ry'Imana kandi rizanwa no agakiza kazanwa nuko umuntu yumvise. Nibyo barumvise ariko bumva ubuhamya bwa ba Petero. Ntabwo ba Petero bababwirije ibirenze. Petero yasohotse ari mu mwuka avuga ururimi rwumvikana n'ururimi rutamenyekana rwo mu ijuru. Noneho bumva ururimi rumenyekana ruvuzwe n'umuntu w'umuswa baravuga ngo avuzemo n'ururimi rw'iwacu ngo ni inzoga. Barangije Petero arabwira ngo ntabwo twasinzihira umwe mwishe mukamubamba ni wukoze ibi. Noneho abantu bizera Yesu nabo bakongezwa na wa mwuka nabo bahabwa ku ndimi z'umwuka wera ariko bataramenya ibyanditswe byera badafite ubwenge bw'umwuka n'umwifato w'umwuka. Nicyo cyatumye Pawulo yandikira Abaroma yabandikiye agira ngo basubirane umwifato n'ubwenge bukwiriye abanyamwuka. None namwe nshuti z'umusaraba ninde wabashutsi ko kwakira Kristo hatarimo kunesha ibyaha? Ninde ubabeshya ko ubugingo butanyagwa? Bibiliya yavuze ngo batandukanijwe n'ubugingo. Kubera iki? Ubwenge bwabo bwagiye gucukumbura ibyo bemera ariko batemejwe n'umwuka w'Imana. Ahubwo babyemejwe n'ubumenyi bavomye mu bandi bantu. Kandi ubumenyi bw'umuntu ntabwo ari bwo bwari ubw'umwuka. Efeso ihita isigarana abahanuzi nk'ab'iki gihe baguhanurira bakubwira inyatsi urazifite. Niya ni seti nakerekwa inyatsi sinakerekwa ingana n'iyo wiyiziho. Njyewe nayibona nkayibona izina ryayo ufite inyatsi ariko sinamenya ibyo wahombye byose. Ntabwo namenya uburyo bakurambagije bigapfa. Ibyo byose Satani arabizi. Ikirere cya mbere cy'aba bahanuzi barabibona na Satani akabibona. Satani yabakoresha n'umwuka w'Imana wabakoresha. Ahubwo menya kimwe n'uyu muhanuzi udukurikiye amenya iki? Ntabwo ibyo weretswe byose uhawe kubivuga kubonye uwo muntu atewe na Satani. Hindukirira no mu ruhande rw'imirimo y'Imana umubwire mbere yuko ureba ngo Satani agambiriye iki. Isura n'igihe cy'uruhande rw'Uwiteka umubwire ngo ariko n'Imana igambiriye iki. Ndagira ngo mabwire ko Satani adakijijwe. Abarosi bakuroga ntibakizwa. Tubana mu rusengero ku masocial media turabana banezezwa no kubona akayesheke gatoya katubonetseho inkuru ikabirabonetse abo tubana nabo ntibazakizwa. Yuda yaravuze ngo nabinjiye muri twe baseseye bagenewe gucirwa hiteka. Imyitwarire yawe ntibahindura ntibishoboka. Ahubwo icyo yahindura ni impinduka z'ibihe bashaka kujyamo. Rero iyo wahuye na ya revo y'ubwenge bw'umuntu n'ubuhanuzi bukorera muri kapasite y'ubwenge bw'umuntu ugwa buri munsi kukubwirwa makuba ya buri gihe. Hari ikirere cya kabiri rero. Ikirere cya kabiri uyu muhanuzi arakunanirwa ntakwerekwa umupfumu ntakubwira. Ni ikirere Satani asengera mu inzozi zawe. Ni hamwe ugera ukabura hashize hawe wajya kuvuga ngo narize ugasanga diplome ya expire yarinze ntacyo uyimaza. Wajya kuvuga ngo narubatse ugasanga banke yiteje cyamunara. Wavuga imodoka ari ugasanga irashaje na controle technique ntikiboneka. Wavuga abantu ugasanga bose bari mu rumogi. Wavuga umugabo ugasanga yaraye kwa mukeba. Wavuga umugore ugasanga akubye
wibyariyeho umwana utari uwawe just nibihurimo iki kirere cya kabiri ni igihubamo ku rwego uburi gihamye na kimwe cy'uko Imana iri kumwe na ahangaha hakenewe yamana yo muri wowe utumvira murani seti umwigisha hakenewe imana itari mu mushumba hakenewe imana itari muri aposto hakenewe imana itari muri profete hakenewe imana yo mu buzima bwawe indani niho Yobu yageze Elifazi aramutuka Zofari ba Birudati umugore bande na bande batuka Yobu baravuga ntacyo batakoze ariko abyibutse aravuga ngo umunsi navukiye huvumwe nibyo arawuvuma kuko situation yari yamubanye ibibazo oh byari byabaye ibibazo kuko ikirere arimo nicyo gikirere satana senyera mu inzozi nicyo kirere mucira mu majenda mwanditse mu amasezerano nicyo kirere umukobwa avuganyemo n'Imana nicyo kirere yishingiriramo nicyo kirere umunyamasezerano ajya kwishyiriramo umugozi akiyahura ni kirere cyakabiki oh ugifashwamo rero n'amateka yaturutse mu kirere cya mbere akubwira ngo Imana igiye gukora ibi ukabitegereza ukabibura iyo ubibuze uravuga ngo Imana yarambeshya satana ahitaza yihuta akakubwira ngo yice atangira kukwica urubozo ashingiye ku bihe n'ibikomere byo muri wowe abitoneka bitewe n'icyo washyize imbere agutoneka bitewe n'icyo wabanje imbere iyo hashyize urugo niho agusiribangira yashyize ubukene nibwaheraho Hote ariko urabona udapfuye iki kirere nicyo gisenyukira mu inzozi niho satana atumira umusore akamubwira ngo ngwino nkubwire ukaza akakubwira ati wowe urabona wakora mariage bigakunda ushingiye kuri ndese iwanyuze ntinkoye kwa sose oya kwa mama wawe se oya ugira akazi se ntako akufite se katunga umugore ntako none se uriya mukobwa uri kwiyemeraho wamutunga yagukunda satana gusenyeraho usozunga uti uziko ntazashaka uhereye kuri bya bikomere n'ubuzima bwawe uziko ntazashaka uziko ibi bintu bitazambaho uziko ntaguri modoka uziko nange ntakubaka uziko ntabona nationality uziko visa ntayibona uziko urubanza ntarutsinda iyo uraho asenya inzozi zawe no mu kirere cy'umwuka immediately uramanuka bakabura intekerezo zo guhamya imirimo Imana izagukorera iyo bakubuze uterwa na satani iyo kugushije ugaruka gusenya bimwe wavugaga niyo mpamvu mubona abantu basenya ubuhamya bwabo rero muri iki kirere iyo gusenye inzu uhagarara inzu yavuye ukabwira satani ngo nta nzu yubakwa muyindi iyisenyutse ngo mpazamura indi inzozi zawe uzihagarara ukamwuti yusenye ihasize ikibanza kugira ngo nubake irutiyo upfusha ubukwe ukavuga ngo ni ukugira ngo nzashaka urutu uyu nguyu dutandukanye umugabo araguta ibi mwazanye ngo nta wundi ibiki n'ibiki warangiza ugahagara ukabwira satani ngo ni ukugira ngo ibya kabiri bizaruta ibya mbere haleluya bibiri iravuga ngo imana ihira Yobu ubwa kabiri kuruta ubwa mbere ndagiye ngo nkubwire muri iki kirere wari urimo muri iyo circonstance bari kukubwira ko diplome idakora ariko isezerano rya Kristo rirahari barakubwira kutiza cyangwa warize bipfa ubusa ariko isezerano ry'Imana ni inkingi ni umusego uguseguye muri ayo makuba Bibiliya yavuze ngo muhumurizanye ndaguhumurije ibyo wabuze byavuye mu mwanya w'ibigiye kuza abagutaye bavuye mu mwanya w'abagiye kuza abakwanze bagiraga ngo bahe Imana umwanya wayo ikwegere kuruta abantu ibyo watakaje ndagira ngo nkubwire amaboko yawe yaratobotse hari icyo wize kugumana ibyo wari ufite mu gihe bizaza uzabigumana wize no kubirinda ariko kandi byatanze inzira y'ibindi bigiye kuza Imana ishimwe iki kirere irinda amaganya yo muri cyo iki kirere ndagira ngo mabwire ngo iyo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira icyo nicyo kirere ni kirere cya kabiri ariko nicyo kirere cya nyuma umuntu atsindirwamo cyangwa atsindiramo
umuririmbyi yaravuze ngo numva Yesu anyemeza kombuza imbaraga ngo njye musenga iteka ntacyo nza muburana yanyishyuriye imana ishimwe ya myenda yose yambabariye ibyaha atuma nerade banza urebe ko imyenda wagombaga kwishyura na Kristo yayishyuye niba nta cyaha ufite muri iki kirere nusanga mu icyaha pfukama aho ngaho uri wihane numara kwihana ubwire imana ngo ndaje ibi byasenyutse kugira ngo hajye ibindi ntabwo wari gushobora akazi kose bakwirukanye muri kamwe kugira ngo imana itegure kandi ndakaremesheje mu izina rya Yesu ucyumvira ijambo ry'imana uhamagarirwe n'amatelefone yakuretse ugendererwe n'abagutaye kandi abarusha ba mbere gukomera abari bo bakwishingikirizaho mu izina rya Yesu abaruta ba mbere gukomera abari bo bagukenera ikiruti cya mbere abari cy'imana igusimburize cya kabiri imana iguhumugisha imana iguhumugisha muhumurizanye mubwirana aya magambo aravuga ngo ubwo mwebwe atari gutyo mwizeye ntimukita ku nyigisho zipfuye ntimukita ku bigirwamana ntimukijya kuraguza Kristo mwamufasha ari Kristo w'ukuri aravuga ngo bo batakaje ubugingo nimubareke ariko mwebweho muhumurizanye mubwirane zaburi muririmbira Uwiteka ishimwe mubwirana ayo magambo ndagira ngo nkwibutse ko shuti y'umusaraba abantu baragiye nibave mu mwanya w'Imana niba hari umuntu uzi wakuvuyeho akaba byigamba nabivuga wumva uzamubwire ngo kwari ukugira ngo uhe Imana umwanya wayo niba hari ibyo wabuze byari bikiri igikomere kuri wowe ubitongere ubwire ngo kwari ukugira ngo uhe inzira ibindi bigiye kuza Imana ibahe umugisha muraza kunyemerera dusenge mukomere Imana niyo baraguhanuriye ngo urapfuye mu kirere cy'Imana harimo ubuzima barebye mu kirere cya mbere ariko mu kirere cy'Imana harimo ubuzima ngo ntuzabyara Imana yaravuze kubyara abo barabibonye nibyo kandi ntibavangiwe babonye ibyo Satani agambiriye ariko se niki agambirira akagisohoza Imana yacu niyigambirira igasohoza Bibiliya ivuga iki se yabwiye Yeremiya ngo itegereze urebe abo ni inkono ibirurwa umunwa wayo werekeye Yerusalemu abo ni inkono y'umurinzi aramuga ngo uko niko ndinda ijambo ryanjye ibihe igihumbi iyo ngiyo ni ikiririnzi n'ikirinzi iryo yavuganye nawe Imana ikurinze uyu munsi nta ruhare wabigizemo niyo izagukiza n'ibyo biganza ubona bikugendaho Imana ituma ijoro ricya hari ijoro hakaba amanywa niyo izakura ubwire ku buzima bwawe Imana yakuremye ukiri urusoro ikakurinda niyo izagukiza n'iyo ndwara urwaye Imana izakuzura ku munsi w'amateka niyo Mana igiye kukubeshaho kuko n'ubuzima ntabwo irananirwa ntabwo Imana irananirwa nindugukuye umutima se n'umuntu umeka umwuka wo mu mazuru humura ngo kuko uri kurara mu cyumba cyawe wenyine humura kuko yagutaye humura uhoraho araje abisoze Imana irabisoje Imana ishimwe icyangiro bagushyizeho humura ugiye gukundwa nawe ubwawe igikundiro kikukururira akavuyo ubwenge buzarobanure ngo ntawe ukwitaho ndaguhamagara ngo barakuretse ntibakiguha njyewe ndi kumva ibyanjye bije n'ubu ubifite muri mwa birekure binsange ndumva ibyanjye biza hari ibivuye iburasirazuba binsanze hari ibiva amajyaruguru binsanze hari ibivuye mu biganza abantu babitse amafaranga yawe kuri konte bibwirize bayaretire bayazane mu izina rya Yesu ibyawe bigusange kandi ibije biruta ibyagiye Imana ishimwe intebe watakaje Imana ikwicaze ku isumbiyo humura nasomye Zaburi Bibiliya yavuze ngo muhumurizanye mubwirana Zaburi nasomye Zaburi iravuga ngo menye neza ku Uwiteka azakiza uwo yasize neje uburyaryate mu biganza by'abantu bafite ibyawe
muntu kubikiye impeta yirekuru yambare muntu gufitiye inza yisohoke muyituremo umuntu gufitiye amafaranga nayo hereze ndi nkawe navuga nimero yawe nayo hereze nimero yawe yakira amafaranga naya guhe nimero yawe yitabaho wa depoje niba guhamagare ibirenge byawe byahagarara mu mwanya w'icyubahiro nujeyo nawe amatako yawe yakwicara nawe wakwicara ku ntebe z'icyubahiro nawe wakubaka inda yawe yabyara amabere yawe yakonsa nawe wavuga rikijyana nawe wayobora uwiteka nabikore Imana ishimwe kuko utameze nk'abikigiye bataye ubugingo witeka bikorera icyo nawe mariage yakunda Imana iguha umugisha ndumva nakubwira ngo subira muri ya madosiye watanze wongere uvuge ngo ndongenda ya depoje ndumva nakubwira ngo muri rwa rubanza ongere uvuge ngo ndaruburanye kandi ndanesheje muri bwa burwayi uvuga ngo ndabukize muri yanzu uvuga ngo nyinjiyemo ndayitashye nimero de telefone yawe nushaka uyature 0788726 286 iyo ni ya niseta b'umumaro barahamagara nawe yawe yivuge mu izina rya Yesu Kristo hindura abakwicaje ku ntebe utagomba kwicaraho yireke byange rwani intambara nk'iya Karebu yarahagurutse abwira Joshua ngo nkeneye gakondo nawe uyu mwanya burana gakondo yawe irahari Uwiteka yarayigennye ibiganza byakunyaze ntibingana n'ibyari byakugabiye yene bori ya donase eni matosa etra tengosa ni mange ahoria nawe burana gakondo yawe ndabona hari ibigaruka hari ibiganza byongera kwakira ongera uburana uruja wongera uheke pelole mandi ya hosa eni maria hotas imana ishimwe izi nsobo zacu kwe nizifungwe ibiganza byagambanaga n'ibivunike amaboko ya farawo navunike mu izina rya Yesu byagufatira ubwenge bw'abana n'ibiveho ineza y'Uwiteka nigaragare gendererwa n'imana n'igihe cyo kugendererwa akira impinduka ziturutse ku Uwiteka mana turagushimiye ijambo ryawe ryarabimbwiye ngo nuza ntuzaceceka none ngwino wivuge kuri ubu buzima ngwino wivuge kuri izi mpinduka ngwino wivuge muri uru rugo ngwino wivuge haleluya kugira ngo uduhe gutahura mu izina rya Yesu Kristo uburyarya bw'abantu duhe n'imbaraga zo kubutsinda turakwihaye kugira ngo tuneshereze Yesu turakwihaye mwami ibiganza byacu byongeye kwakira ibyo byari byarabuze urugo rwatunyuze mu myanya y'intoki turarwakiriye akazi kagiye turakakiriye inzu zagiye turazakiriye kandi ibyo twakiriye birusi bya mbere Yesu izina ryawe nirihimbazwe tugushimiye ku bwawe none n'iteka ryose amen imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen ijwi ry'umukanguzi